ibihe byiza kuri we muntu wakoze subscribe kuri Gasco Media TV no mu ngo abanyarwanda Jesus Christ w'umpanga cyogire mu nkuba umwami w'abagore ari ibintu nakomeje kugenda mbona ku mbuga nkoranyambaga nabonye n'ikinyamakuru bita Yego B cyabyanditse ni ibintu bijyanye nuko Eric Semuhungu w'umutinganyi utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahitwa Las Vegas yagiriye impuhwe uwitwa Ngabo Meddy umuhanzi umwe rukumbi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda w'umustari umaze iminsi ahohoterwa n'umudamu abantu benshi bakomeza kugenda babaza niba koko inkuru y'ihohoterwa rya Meddy ari ukuri cyangwa se niba ari ibinyoma ariko n'umunsi ndagira ngo mama ari mu ngenge ndetse dukore conclusion y'iyi nkuru abantu babeho babizi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni igihugu kidakunda insongi cyangwa se abasonga rere muri make uwitwa Meddy nta murimo agira uzwi bandi basore bakubye ipataro bakora mu nganda zitunganya amafi abandi bagakora mu nganda zikora sardine abandi bagakora mu nganda zisoroma imboga zikana zitunganya we ngo nizaba star cyangwa se nizaba hanzi azatungwa nayo umuziki amafaranga y'umuziki wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri show imwe bagutumiye nibura bashobora kuba baguhereza $5,000 by'idolari $5,000 by'idolari nzi neza ko bitagutunga umwaka wose kubera ukuntu hari abantu babahuze bari mu mirimo y'amaboko ntago babona buri munsi kujya kuba bategura show kandi sinawe muhanzi wenyine uri mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika w'umunyarwanda bagakwiye gutumira gusa buri munsi iyo waririmbye mu bukwe ntago wajya kurengereza amadolari $1,000 Meddy rero yumvaga ko yari acumbikiwe arara ahantu muri salo muri Texas yumvaga ko nyine ubuzima bwe ari ukuba yabona nk'icyo $1,000 akagura utwenda twa 2,800 nyine akajya nko mu yoga bwa make ni ibyo nyine aje gushaka umugore nabwo byashatse kumera uko umugore we akora kuri hospital cyangwa se ku bitaro ara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umugore ni wakoraga ni winjiza amafaranga ni we nyine utunze urugo so kugira ngo rero umugore atahe asange muri Amerika nta muntu ugira umukozi umugore atahe asange umwana yangije ibintu isi umubyara yibereye kuri bya manete arimo arakina game byakomezaga kumubaza cyane reaction zibaho umuntu wese yagira reaction nibwo yarari mu gikoro arimo arateka ariko kumva umugabo arimo arasakurisha ibintu by'ibigemu nubwo yahise aza muturuka inyuma umukubita kamambiri nyine kuko ari kumufataga kamambiri mu ntoki amutsibura kamambiri biteye ubwoba muri Amerika n'ahandi hantu ku isi yose nta muntu ugikubita umugore wenda ngo mufate ngo muhinarike ngo mukubita mudunde no ubwo rero barashkwana biraho ngaho bahamagara polisi kugira ngo abantu bamenye ko Meddy abayeho nyina kubitwa nuko ari polisi nyine yabivuze yuko ahantu habibaje nyine gutabara habereye incident umugore yakubise umugabo ariko no ku murongo wa telefone aganiriza inshuti y'akadasohoka bita Emmy Meddy yavuze uburyo ashobora kuba yarahubutse mu gushaka kuko inkoni zigiye kuzamwica magingo aya ngaya nibwo amakuru yangezeho njyewe ubwanjye nyiri ubwite avuga ko Meddy yamaze kuva muri Texas ubu yimukiye ahantu bita muri Arizona kujya gushaka umurimo w'amaboko rwose umuhungu arimo arashakisha nanga arebe ko yakomeza kubaho nk'abandi bagabo bose bashatse ariko badakubitwa nyine arimo araharanira uburenganzira bwe bwo kugira ngo abeho adakubitwa cyangwa se batamuri bata ibyo nibyo bya Meddy ubwo rero ababonye wenda Eric Semuhungu abipostinga n'ibiki byose njyewe ubwe yaranyibwiriye ati nagahinda nagize kibyabaye kuri Meddy
nkabona abantu bahise banamurira kubera ko yari apostinze ngo money is nothing. Abantu bahita bamurira bamwibutsa uburyo bamudiha banamunyukanyuka kubera ko nta mafaranga afite. Ariyo mpamvu rero ubu bita ngo Semuhungu yashatse kuintervena kugira ngo abashe kuba yakura uyu musore mu isoni cyangwa se yamufasha abafana batamumerera nabi cyane. Ubwo rero abantu badukurikira kuri Kasoko Media TV bakundaga kumbaza ngo ese koko Meddy baramudiye? Yego rwose baramudiha, si rimwe si kabiri baramudiha, byamaze kuba akamenyero, mubeho mubizi. Ariko impamvu nayisobanuye nanone, Bamukubita kubera ko ntacyo yinjiza mu rugo, we afite ibyo yamaze kwisetinga mu mutwe ngo money is nothing, azi ko amafaranga ntacyo atwa ntacyo amaze kubera ko atayakorera, kubera ko atayavunikira. Urumva nyiri niyo mpamvu bamunyukanyuka, ubaye uzi ko amafaranga ari everything. No money no life, l'argent c'est la vie comme de l'eau. Ibyo ni ibintu uba ugomba kubaho ubizi, nta mafaranga nta buzima. So umuhungu wanyu rero we ngo maneze nate ni ikibazo cyane rwose, ni ikibazo cyane kandi mu byumve ni ikibazo. Kuba umuntu muzima ufite ubwenge buzima waririmbye indirimbo abanyarwanda bakazikunda n'ibiki byose, yavuga ibintu by'ibitepfu nka biriya cyangwa se ibintu by'ubugoryi nka biriya, nabyo ni ikibazo. Abankurikiye kuri Kasoko Media TV, uyu ni umuhungu w'abanyarwanda, tuzwi z'umupango, icyogere mu nkuba, ukore subscribe cyangwa ururire.